Rero urihangana, nsanze ibirayi dufite bikeya, ihangane utware utungutu. Urakoze mabuja, urakoze rwose. Hanyuma n'umuceri nawe utwara uyu nguyu, urebe ko wabaho, sibyo? Murakoze, Imana ibahe umugisha. Wait, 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 wait. Win, garuka hano, garuka hano, garuka hano, garuka hano. Garuka hano. Bwira musaza agaruke hano. Hano habaye iki? Nyine ni umuntu wari uje gusaba wishwe n'inzara. He? Usaba undi uburenganzira bwo gutanga ibintu. Baguhaye iki se? Umuceri urashize, ubu wari kumbwira mu kanya ngo washize. Umutsima. Ngenda ahawe ugatanga wowe. Mabuja n'undi ko. Mawuje twumvikane, buri munsi unyaka ibintu kumbe bijya hano. Ndagutunze zatunga na basaza bawe. Uyu nguyu ukuye umuceri n'ubundi tutawuteka ngo duhaze, kohereza umuntu Ngo ushonje. ntabwo twawuteka ngo tuba sinjye nawe turi babiri hano muri uru rugo. Umugabo wanjye ararya. Eh? Ariko ni gakeya. Mu kanya ari kumbwira ngo byashize. Ndetse ubundi Uyu muceri ni mukeya, ni mukeya. Njye se ubundi naje gufasha imfubyi hano. Ndagufashije nawe uri aho ngaho. Sinkunda abakozi, ubyibuke nuko umbereye umukozi ukaba n'umuzamu. Uranyumva neza? Mabuja ariko yarashonje, reba ukuntu ari kureba. Birandeba, naramubyaye ndamuzi njyewe. Njye mfashe imfubyi. Hano ni ikigo gifasha imfubyi. Yego. Mabuja, ibintu ubundi utabigira ikintu bimaze, n'ubundi ko ari kugura ibindi. Nta kintu nabimaze, nta kintu nabimaze. We ntabwo wabirya, reba ukuntu ungana. Ubundi urarya, ntabwo warya, ubiha abasaza bawe. Naje kugufasha, fasha n'umuryango wawe. Ntabwo Nta ari soni. umuryango wanjye. Ni Nta iki? n'ubwo Ni iki? muzi. Ni umuntu nyine waje ari gusaba avuga Ejo ko nzabona ashonje. bashoreranye muri uru rugo baje gusaba. Ubwo ni basaza bawe wabona ufasha, na mama wawe wabona azaza ejo bundi. Si mabuja uretse kuvuga. Harya ntawe ugira, okay, sorry. Ntangiye kuzanamo mama. Twumvikane, ntabwo bindeba hano. Ikibazo gihari ni ibiryo byanjye. Ntabwo njyewe ngiye mu kazi, mu kanya bari kumbwira ngo ibiryo byashize, ngo ibirayi, ngo umuceri. Naje gufasha Urabona imfubyi hano. bitashize, ibi ngibi hari ikintu byatuma. Hanyuma se niwe utanga ibiryo, ntabwo ari njye ugomba kubicishaho. Ntabwo nari mpari. Muri make iyo ngiye watanga n'ibindi. Ndahari, ntumbwiye ngo barashaka gufashwa, wowe urabafashije, uri iki? Urahaha? Nzi ko utari kubyemera. Wanshinze, twumvikane, ntagukubita, ntagukubita. Uranyumva neza? Nsobanurira neza, umaze gutanga ibintu bingana iki? Ni gute mpawe umuceri ugashirira nta n'ukwezi gushize? Ariko uzi mabuja, abantu baje bakugana nturabwirwa, nturabwirwa. Bagana nde? Ni wowe uri nyir'urugo. Bagana nde? Bagana nde? Wowe uri nyir'urugo, wowe uri nyir'urugo. Wapi, ahubwo irashonje hari nta biryo bya biryo. Ko mbona ntushaka kurusha kubyibuha, ko mbona ushaka kurusha kubyibuha, eh? Si mabuja, umuntu abyibuha kubera ko yariye cyane. Iyo abyibuha kubera yakoze iki? Nimba se atabyibuha kubera yariye cyane, yaretse kurya, uramufashiriza iki? Kubyibushye cyane. Ubwo nicyo se undi ko nta biryo afite mu rugo rwe, uramuzi? Kari kambwiye. Niko akubwiye? Hoya, muraziranye muri famille. Ntabwo tuziranye mabuja. Kuki udafasha aba bana babirirwa hano kandi duturanye? Abakene barasi si benshi, ariko nta muntu ngiye mba ashaka gufasha. Amafaranga yaramvunnye, mpaha ibintu nabivunikiye. Twumvikane cyangwa wirukane muri uru rugo. Uranyumva neza? Uranyumva? Mabuja, mbona ntawe nzongera. Ntabwo nzongera. Reka n'amatama abiri urabivuye, nta n'isoni ufite. Wowe washimishwa no kubona.